yigeze aririmba indirimbo ikomeye aravuga ngo kwa muganga turahakunda, kwa muganga baradufasha, ariko barasanasana iminsi ikaba yica kuko n'ubundi amaherezo tuba tuzataha. Noneho rero tekereje kuri icyo kintu cyo gusanasana nicyo wagereranya na reparation. Biba bivuga ngo wafashije ikintu cyari kimeze nabi urongera uragiterateranya kugira ngo ukore indi minsi mike, ariko urabizi nawe yuko kitazara. Mu 1995 na 96 bimwe mu bintu nakoraga kwari gukoresha icyaha cyangwa se imashini idoda yindi y'akaguru ukandagiraho ukajya ugenda ubyinisha gusa. So ibintu rero nari specialiste muri ibyo byari gutera ibiremo mu myenda y'abantu. Umuntu akaza afite umwenda wacitse, wenda se ni ku kibuno cyangwa se ni ku mavi ni hehe, ubundi akambwira ati ndashaka kukiriramo kiremo ngashobora gukomeza kuwambara. Ariko kubera ko imyenda myinshi yabaga ishaje wabaga ubizi ngo nteye ikiremo, ariko ejo azongera agaruke tu, kuko aho nagarukirije nshyira akadodo nawe ejo hazaba haje yongera agaruke, kubera ko namusanasaniye ariko sinamusaniye, kubera ko restauration ivuga ikindi cyari kirenze ubushobozi bwanjye muri icyo gihe. Reparation rero cyangwa se restauration, gusana twabisobanura mu buhe buryo? Ndabisobanura mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere ni ugusubiza ikintu mu mwanya cyangwa se uko cyakagombye kuba kimeze. Gusubiza ikintu uko cyakagombye kuba kimeze bivuze mu cyongereza navuga ngo ni restoring or putting something back in the rightful state. Ukuntu cyakagombye kuba kimeze, ukuntu wakifuzaga mbere y'igihe, uko wakiremye, wagitekereje, uko yagishaka, uko yacyumva mbere y'uko cyangira. Iyo rero akaba ari definition ya mbere ya restauration, kugisubiza uko cyakagombye kuba kimeze, rightful state cyangwa se rightful original state cyakagombye kuba gifite. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ubundi buryo bwa kabiri ni ukugisubiza mu mwanya wacyo ukwiriye, rightful place. Ni ukuvuga niba natakaje telefone yanjye ukayingarurira, cyangwa se niba iriya projecteri itaraho yakagombye kuba wenda wisanze hano hanze, uzayirestora uyisubiza aho igomba kuba ariho hariya hejuru. Nuyirekera hano hasi nta kizakora, ntabwo izakora ibyo yakagombye kubikora kubera ko iraho itakagombye kubira. Restauration rero bikavuga ngo ni ukugisubiza mu mwanya wacyo, hahandi iki project hariya tukabibona nk'uko tubishaka. Ariko uyifashe ukavuga uti kiyo mfa nuko iri mu nzu ukagenda ukayishyira inyuma iriya, nta kizabimaze kubera ko ntabwo wayisubije mu mwanya wayo. Iyo rero akaba ari definition ya kabiri ya restauration. Definition ya gatatu ni ukuyisubiza nyirayo w'ukuri, rightful owner. Gusubiza ikintu ukagisubiza nyirayo, nibyo navugaga ni ntaye telefone ukayingarurira, ubu nkoreye restauration kubera ko ni yanjye, urayingaruriye uyisubije rightful owner cyangwa se umuntu nyirayo kwiriye. Ibi rero bikaba bishaka kuvuga, bikatwereka umutima w'Imana no mu byo igambiriye ku buzima bwacu. Ntabwo Imana igambiriye kudusanasana ngo iminsi ibe yicuma tube dutegereje umunsi bazatujyana rusoro. Uwo si wo mutima w'Imana. Umutima w'Imana ni ukudusana ikadusubiza muri biriya bintu uko ari bitatu navuze. Bwa mbere muri original state cyangwa se rightful state, uburyo dukwiye kuba tumeze. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mbere y'uko nkurema, ntarakurema mu nda ya mama wawe, njyewe hari uburyo nagute, hari umugambi nari ngufite, hari uburyo nakwifuza. Yego ubuzima bushobora kuba bwarakugize ikindi, ariko njyewe hari uburyo nagute. Icyo rero ni cy'Imana igambiriye kudusubiza muri ya original state cyangwa se kwa kundi yadutekerezaga mbere y'uko tangira kwangirika cyangwa se tunatangira kugira ibindi biduhungabanya. Ikindi rero nacyo kiri mwangaho ni umutima w'Imana wo kongera kudusubiza mu mwanya wacu. Burya iyo twakomeretse, iyo twangiritse mu buzima, hari ukuntu bigenda gahoro gahoro bituvanaho twakagombye kuba tukisanga twageze aho tutashakaga kuba, tukisanga turi mu by'ukuri aho tutakagombye kuba tu. Ariko Imana umutima wayo kudusana ntabwo ari ukuvuga ngo ntacyo ubona hashakaga kuba mbere y'ijuru n'isi, mbere y'uko ndema ijuru n'isi, ibindi byaho wakagombye kuba uri nyine warabihushije ubwo byararangiye. So umutima w'Imana, umutima w'Imana ni uwo kuvuga ngo ndashaka kugusana ube nk'uko nari narakugambiriye, ariko nagusubize no mu mwanya wawe, nagusubize aho nashakaga kuba, kubera ko uwo mwanya wawe ni wowe wenyine ushobora kuwutingamo, nta wundi muntu wawe ufitingamo washobora kuwujyamo ngo bibe. Hanyuma ikindi nacyo ni uko Imana ishaka kongera kutwisubiza, kuko niyo turahabaye. Bibiliya iravuga muri Zaburi ya 95 ngo turi intama zo mu cyanya cye, niyo yaturemye, twebwe turahabaye. Niyo mpamvu rero Imana irashaka kongera kutwigarurira, irashaka kongera kudusubirana, kuko turahabayo, niyo yaturemye. Urakire
Imana iguha umugisha. So ibyo rero bikadufasha gusobanukirwa umutima w'Imana. Ndifuza kuvuga mu magambo yihuse, ndabaha za reference gusa, ntabwo nza kuzisoma. Ingero 3 z'umutima w'Imana wo gusana zitwereka uburyo Imana yagiye isana abantu na nyuma y'uko batsinzwe, na nyuma y'uko ibintu byagenze uko batabishakaga. Urugero rwa mbere turusanga mu gitabo cy'Ingoma za kabiri igice cya 33. Ushobora gusoma icyo gice cyose, ariko cyane cyane umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 13. Ingoma za kabiri igice cya 33 umurongo wa mbere kugera ku wa 13. Ni inkuru y'umugabo witwa Manase. Manase yari umwami wa Isirayeli, kamuhungu wa Hezekiya, ngo akora ibyangwa n'Uwiteka mu maso y'Imana. Bibiri bikarifiya ibigira ubundi ikintu Imana yanga bakita abomination cyangwa se abomination, ni ikizira mu maso y'Imana. We rero nibyo yikorera. Bimwe muri byo nuko yafashe umwana we w'umuhungu akamutambira ikigirwamana cyitwa Molek. Icyo kigirwamana cyabaga ari ikintu bubatse kinini cyane, gifite bakagicanamo umuriro mu nda yacyo. Hanyuma rero niba ushaka kugitambira umwana, ukamufata ukamujugunya ari muzima, ukamujugunya muri iyo nda yacyo yakumuri umwana gake. Imana yari yarabwiye Abisirayeli ngo muramenye ntimuzigere mukora ikimeze gutya, ariko uyu Manase arabikora. Ikindi kirenze, Manase ngo yujuje ibyaha muri Isirayeli, abitoza Abayuda kubikora, ngo akora ibyaha birenze iby'amahanga Imana yari yarirukanye imbere y'Abisirayeli. Bikarifiya uburyo ibyaha yakoze byari ibyaha bikomeye, byari ibyaha birenze. Noneho Imana imutuma abahanuzi yanga kumva. Bigeze ahantu yohereza umwami wa Shuri, Abasiriya baraza baramutwara. Bibiliya iravuga ngo bamutwaye bamushyizemo indobani mu mazuru, bagenda bamutwaye nk'ifi barobye, bamuziritse bamujyana mu bunyage. Ikintu gitangaje cy'Imana rero nuko ageze ngo yibutse Imana, asaba Imana imbabazi, arayitakambira, yibuka Imana ya Isirayeli, arayitakambira Imana. Aho itangarije yaramubabariye, ariko ntiyamubabarira gusa, irongera imugarura mu Bayuda, ariko ntiyamugarura mu Bayuda gusa, inamuha no kongera kuba umwana, kubera gusa ko yagize guca bugufi akamenya ngo hari Imana yandengera. Ibi bitwereka wa mutima w'Imana wo kudusubiza uko yari yaratugambiriye, wa mutima w'Imana wo kudusubiza mu mwanya wacu, wa mutima w'Imana wo kongera kutwigarura. Kuko uwo munsi, icyo gihe yemeye kugarukira Imana ahinduka uwayo nanone. Icyo gihe yemeye Imana yamusubije mu mwanya we, ariko inamusubiza uko yari yaramugambiriye. Urwo ni urugero rwa mbere rw'uwo mugabo witwa Manase. Urwa kabiri ni urw'umugabo witwa Dawidi, dusanga muri Samweli wa kabiri igice cya 11 n'icya 12. Yo ni amagambo maremare bisaba kuyasoma ibyo bice byombi. Samweli wa kabiri igice cya 11 n'igice cya 12 niho usanga iyo nkuru ya Dawidi. Dawidi yari umwami wa Isirayeli, wa wundi ufite umutima nk'uw'Imana ishaka, wa wundi Imana yari yaravuze ngo uyu nguyu niwe niboneye Dawidi ufite umutima nk'uw'Imana ishaka, n'uwo nshaka azakora ibyo nshaka byose. Ariko arangije ibyo yakoze muri iki gice biratangaje kandi birababaje. Icyambere, ngo abandi bari ku rugamba, we asigara i Yerusalemu, ngo cyari igihe cyo gutabara kw'abantu, ariko we ntiyajya gutabara, yisigarira mu rugo. Icyaha cya mbere cye kiba bunebwe. Hejuru y'ubunebwe agira kwifuza umugore w'abandi. Bibiliya ivuga ngo have ntuzifuze umugore w'abandi. Icya kabiri, agira ntiyamurarikira gusa, ahubwo amuzana, ategeka ko bamumuzana. Ntabwo bagira kuriya mugore yigeze yemera ko basambana. Ubirebye yamufashe ku ngufu, kuko ni umwami nyine, kandi bivuze umwami ngo nyine abandi turayoboka. Ikindi kibazo cya Dawidi, arangije kumusambanya, yaramwohereje amubwira ati ntuzibeshye ngo nabive. Hashize igihe umugore asanga aratwite, amwohererezaho ubutumwa amubwira ngo ndatwite, umenye ibyo wakoze ko bifite ingaruka. Hanyuma Dawidi agira ubwoba, aravuga ati reka mbisisibiranya, tumiza umugabo witwa Uriya ngo aze. Araza amubwira uko urugamba rumeze, arangije ati ngaho taha ujye mu rugo. Undi aratekereza, aravuga ngo najya kurara mu rugo rwanjye gute, kandi isanduku y'isezerano n'ingabo z'Uwiteka ziri ku rugamba. Yari afite gutinya Imana kurusha Dawidi, nubwo Dawidi yari afite umutima nk'uw'Imana ishaka. Ikindi Dawidi yakoze, ngo uwo munsi ukurikiye yamenye ko atagiye iwe ngo bizasesibiranye cyaha cye, aravuga ati reka nkwereke uko mbigenza. Ngo aramunywesha, aramusindisha, arangije aramubwira ati genda ujye mu rugo rwose. Avuga ati ubwo yasenze wenda arajya. Ariko no mu businzi bwe Uriya yakomeje kuvuga ngo oya, sinakora icyo, we ngi wanjye byamane n'umugore wanjye, abandi bari ku rugamba. Dawidi abonye byanze, amwandikira urwandiko. Urumva yanebwe, yasambanye, yarakiye, yasambanye, ariko arengejeho no gusisibiranya, biranze. Noneho amwandikira urwandiko rwo kumwicira. Bivuga ngo ariko ibyaha biragenda byesikaretinga, kimwe kijyana mu kindi, kimwe kijyana mu kindi, kimwe gikira ikindi, kugera igihe
rero Dawidi yicishije Uriya, amuhaye urwandiko ngo batere umurwa, nibageraho bamwabandone maze abanzi bamwe. Uriya arapfuye, Dawidi araje arabisisira, afashe wa mugore amuzanye mu rugo, abyaye umwana ararwara yenda gupfa. Dawidi agira ubwo arababara cyane, arasenga, ariko birangira umwana apfa. Dawidi yumva ikibazo yaragikemuye byararangiye, kugeza igihe Imana yamutumyeho umuhanuzi Natani. Araza aramubwira umugani ngo hariho umugabo wari ufite intama, umwe ari umutunzi, undi afite agatama kamwe. Hanyuma umutunzi asuwe yanga gukora muzi, ajya gukora umuza wa undi wari umukene. Dawidi arasira ibanga ati uwo muntu akwiye gupfa. Natani ati uwo muntu ni wowe Nyagasani. Agira umutima wo guca bugufi, arihana. Kikwereka ukuntu yihaniye ni Zaburi ya 51, irimo detaye z'uburyo yihaniye, yikubita imbere y'Imana. Arangije abwira Imana ati mbabarira, ntunkureho umwuka wawe wera, ahubwo unyeze untungane. Bikwereka guca bugufi yarafi. Kandi Bibiliya iratubwira ngo Imana yaramubabariye, ntiyamuvana ku bwami gusa, yamubwira ngo bizagira ingaruka mu bazagukurikira, ndetse inkota ntizabura kuba mu muryango wawe. Ariko Imana yongeye gusana Dawidi, yongera kumusana. Nyuma yaho yamukoresheje iby'ubutwari bikomeye mu buryo butandukanye. Uwo ni kuri Dawidi. Uwa nyuma rero ushaka gusorezaho ni inkuru dusanga muri Yohana igice cya 21 umurongo waho wa 15 kugera ku murongo wa 17. Ni inkuru y'umugabo witwa Petero nawe yagize igihe cyo gutenguha umwami we. Yesu aramubwira ati nyamara mwese muraza kuncika mugende. Petero ati nukuri ndakurahiye abagucika ntubazi, yewe sindimo. Ariko Yesu aramubwira ati nyamara Petero, dore Satani yabasabye, we nagusengeye ngo numara gukomera ukomeza abantu. Atumva rero wowe ntabwo uzuvugana nawe, yewe mwene Yona ntabwo uranyitira, bariya bagusiga ariko jye sinagusiga. Yesu aramubwira ati mba rero nkwiyerekera akamenyetso gato, inkoko irajya kubikumaze kunyihakana gato. Petero ngo ararahira, n'abandi batangira gufatwa n'uwo mwuka bararahira. Birangiye koko Petero icyo yakoze cyari ikintu gikomeye, kuko yakurikiye abafashe Yesu, na nyuma yo guca umuntu gutwi arabakurikira kurinda ageze aho bamujyanye. Ntabwo ari benshi bakurikira umuntu uzi ko akasa umuntu gutwi, buri wese yakubonye warangiza ugakurikira wa muntu bafashe. Byari ubutwari, ariko ari kubikora mu mbaraga ze no gushaka kwerekana ko abishoboye. Birangiye rero haje umuruja ati Petero ntabwo uri muri babandi. Ati ni ukuri. Bwa kabiri ati ni ukuri. Bwa gatatu ngo ararahira, atangira kuvuga ati ni ukuri, n'ibyo uvuze simbyumvise. Ngo akivuga gutyo inkoko irabira. Yesu ngo arahindukira, aramubona, aramureba, amukubise amaso, araturika, ararira, arasohoka ajya kwihana. Ikikwereka ukuntu Petero byari byamugizeho ingaruka nuko n'ubuzima yabayeho nyuma yaho. Icyambere ni uburyo Yesu azutse, Petero ari mu bantu ba mbere bihutiye kugera mu mva. Arirukanka ngo yinjira mu mva. Yohana yaraje arirukanka aramutanga, warahengeye. Petero hageze aravuga ati n'ibintu nakoze, reka ngende ndebe niba ariyo mwikubita imbere. Yinjira mu mva ariko ntiyamusanga. Icya kabiri kibikwereka nuko Yesu abonekera umugore, yaramubwiye ngo marayika abonekera abadamu muri Mariko 16 aravuga ngo genda ubwira abigishwa be na Petero, yongeraho na Petero. Kwereka ngo Petero ashobora kuba hari ukuntu yumvaga yaratsinzwe, ibintu byaramunaniye. Ikindi kibikwereka rero nuko yamaze igihe arangije abwira abajama bandi ati mva rero bavandimwe, yewe rwose ibyo gukurikira umugabo ndabona byananiye, nisubiriye kuroba, nibyo bimenyereye, nzi ibyo by'inshungu, nisubirira mu kuroba. Abandi nabo bati natwe niwe yatuvanye, barakurikira. Bageze naho ngaho Yesu asanga iyo yasubiye muri bya bindi asanzwe amenyereye. Yesu amusanzeyo, ababwira gufata amafi. Batese hari icyo mwafashe? Ati nukuri twaraye tudafashe. Ariko arababwira ati mubigenze gutyo. Bakoze icyo ababwiye, bafata amafi. Bamaze gufata amafi, Petero yibuka ibyo Yesu yakoze ubwo yamuhamagara. Aravuga ati uyu ni Yesu. Iby'amafi arabyibagirwa, yiroha mu mazi, araza yiroha imbere ye ngo apfukame imbere ye. Yesu ngo batekera kuri izo fi barobye. Arangije niho rero icyo turi iyi nkuru utangirira. Yesu ari kubaza Petero ngo urusha abandi kunywa? Petero agasubiza inshuro 3 amubwira ngo mwana uzi byose, niba ngukunda cyangwa niba ntabwo. Bwa mbere yamubajije rero inshuro 3, yamubajije inshuro 3, yaramwihakanye inshuro 3. Bereka ngo hari icyo yashakaga kurema mu buzima bwe. Vuga ati waranyihakanye, warandetse, ariko ngenda cyagufite ku mutima, ndashaka gukira hahandi, ndashaka gukiza hahandi bose watsinze. Inshuro zari 3, nanjye ngiye kukubaza inshuro 3 kugira ngo no muri ikomere cyose cyagwa n'inshuro y'igihe wanyihakaniye, kubera kuracyari wanjye kandi ndakucyakwakira. Bwa mbere amubajije agape, urusha abandi kunkunda? Petero atumvise ndibwo yaharike ngo niyitase muremure mvuge ngo ndagukunda urwaga, yewe nkwikundira urukundo rusanzwe. Yesu aramubwira ngo urwo narwo ruraharagira abana b'intama. Bwa kabiri amubaza nanone kuri agape. Petero ati ngiye nkwikundira urusanzwe, nabyo ntacyo bitwaye, gaburira umukumbi wanjye. Hanyuma bwa gatatu Yesu amanuka ku rugero
rwa Petero. Ati se urwo rusanzwe rwo urarumunda? Petero aramubwira ngo rero uzi byose, noneho sindi bwipase muremure, reka nkubwize urwo ngukunda wowe uruzi kundeba mu mutima. Yesu aramubwira ngo ibyo birahagije, ragira intama zanjye. Icyo bitwereka rero ni umutima w'Imana wo kudusana, na nyuma y'uko twatsinzwe ntidukwiye kwemerera Satani ngo atubwire ngo waratsinzwe byararangiye. Oya, umutima w'Imana ni ukuturestora, ni ukuturestora. Nkunda kuvuga ijambo ryo muri Mika igice cya 5:8, anyirebe ni neza nta kivuga aho tari, igice cya 7:8 avuga ngo wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru, ningwa nzabi ninicara mu mwijima, Uwiteka azambera umuntu. Naho watsindwa ibuka ko Imana igihari, kandi ko Imana ariyo yadufasha kongera kudusana. Umutima wayo ni ukudusana, si ukudusanasa. Umutima wayo ni restauration, ntabwo ari reparation, ahubwo irifuza kudusana tukaba ibyo yifuza ko tuba byo byose.